Amahoro y'Imana abane namwe, nagira ngo dusenge hanyuma dukomeze twumva ijambo ry'Imana. Muri kumwe na Pasiteri Desire Habyarimana nk'uko mumenyereye muri uyu mwanya. Data, mu izina rya Yesu ngushimiye ubuntu duhaye bwo kumva ijambo ryawe. Ndasenze kugira ngo uduhe ibihe byiza, kureho imbogamizi, inzitizi zose zatuma hari udashikira ubushake bwawe mu ijambo ryawe. Reka ubane natwe muri byose mu izina rya Yesu. Amen. Nongeye kubifuriza amahoro y'Imana. Ntekereza ko mudukurikiye muri benshi kuko nzi ko mukunda ijambo ry'Imana. Nagira ngo dusome ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice 8 umurongo wa 36. Yohana ibice 8 umurongo wa 36 baravuga ngo nuko umwana nababatura muzaba mubatuwe by'ukuri. Nuko umwana nababatura muzaba mubatuwe by'ukuri. Uyu munsi tugiye kureba Yesu ncamuzanye, hanyuma turareba icyo akwiye kutumarira mu buzima bwacu bw'ubukristo. Bibiliya tubwiye ngo umwana nababatura muzaba mubatuwe by'ukuri. Ahangaha byadufata igihe kinini gusobanura ububata, ariko imbata muri iki gihe ni ijambo ritagikoreshwa, ariko kera imbata yabaga yaraguzwe, hanyuma umuntu agakorera uwamuguze imyaka myinshi kiretse iyo habaga yubire. Ariko mbere ya yubire kandi yabaga ku myaka 50. Mbere ya yubire iyo myaka yose, ni ukuvuga ko n'abazakomoka kuri iyo mbata bose bazakorera uwabaguze. Ngira ngo ni igisekuru cyose kikazakorera abo bantu, kuko uwo muntu yabaga yarabaguze ku isoko nk'uko bagura ihene, inka n'ibindi bintu. Uwo muntu akaba ari imbata y'uwo muntu, bikaba bizwi ngo runaka ni imbata yo kwa runaka, ku buryo niyo watorokaga byangana n'igihano cy'urupfu, kuko wabaga uri imbata yo kwa runaka. Umuntu yabaga bizwi ko afite imbata, hanyuma kandi nanone bikaba bizwi ko runaka ari imbata yo kwa runaka, ku buryo nta kindi kintu wabirenzaho. Uwo muntu imbata nta burenganzira na bumwe yabaga ifite. Imbata ipfuye ntiburanwa, igwaye ntivuzwa. Imbata ikora mu nyungu z'uwayiguze, nta nyungu ze igira. Imbata ntisangira na shebuja, imbata ntigishwa inama, mbese iyo umuntu ari imbata ubwo aba ari imbata nyine. Bibiliya tubwiye ngo umwana nababatura muzaba mubatuwe by'ukuri. Muri iki gihe cyacu hari uburyo iyo umuntu adakijijwe, yatubaha Imana, ashobora kuba imbata ya Satani. Kandi Satani ni umugambi we n'umwe, ni ukwiba, kwica no kurimbura. Yesu niwe waje gutanga ubugingo bwinshi. Iyo afashe umuntu amugira imbata ku buryo umuntu ashobora kuba imbata y'ikintu runaka, y'ubusambanyi, kwangana, kwica, kuroga, kugomanywa, gusinda, ibiganiro bibi. Umuntu akazaba imbata y'ibyaha ku buryo bw'uko aba umunyabyaha nyine. Niyo ashatse kwigobotora ngo ave muri ubwo bubata bw'icyo kintu, bikanga, kuko ni imbata y'icyo kintu nyine. Kiba kimeze nk'aho camuguze, akaba ari imbata yawe. Akavuga ati ngewe nanga gusambana ariko numva ntabikira ngo byemere, nanga kwiba ariko mbyisangamo, nanga kubesha ariko mbyisangamo. Nagira ngo mbabwire rero, uyu munsi tugiye kuganira ku icyo Yesu yaje kumara. Yesu yaje kudukura mu bubata bw'ibyaha. Bibiliya yatubwiye ngo umwana nababatura muzaba mubatuwe by'ukuri. Muri iki gihe hari abantu bariho barabwiriza ubutumwa butari ubwo kubatura abantu ngo bave mu byaha, ahubwo bubereka ko Yesu ashobora kuba afite ikindi yaje kumara, ariko atari kubatura umuntu ngo amukure mu byaha, ahubwo ashobora kuba yaje nko gutanga ibiryo. Ni Croix Rouge yaje gutanga imiti, cyangwa ibyo bikaba ari byo bibi by'ibanze. Muri ibyo nabyo Kristo arabikora, ariko ntabwo ari byo by'ibanze byamuzanye. Nagira ngo mbibutse ko kuva umuntu akoze icyaha mu ngobyi ya Edeni, umuntu yahise atandukana n'Imana burundu, ku buryo muribuka no mu kubara bahera nko ku 1000 bamanuka kuri 1. Harimo ikintu gikuramo umuntu n'Imana, ku buryo umuntu n'Imana nta hantu byahuriraga. Niyo yapfaga kugerageza, hagomba kuba hamenetse amaraso. Niyo mpamvu hatambwa ibitambo. Ndashimira Kristo Yesu ko navutse ibitambo bitagitambwa, kuko nkurikije umuryango mvukamo ubanza tutari kubona ibitambo, twari kuzicwa n'ibyaha tugashiraho twese. Ntekereza ko
umukene, iyo umuntu yabaga ari umukene yajya gushaka inuma cyangwa intungura kugira ngo ayizane ayitambeho igitambo. Ubu wagutuma inuma ngo wirirwe wiruka inyuma yayo uzayifate, hanyuma uko ukoze icyaha ujye kwiruka inyuma y'inuma, ubwo ukurikije n'intege nke wiziho muri iki gihe wazabishobora? Byari ibintu bikomeye, byari bivunanye umuntu kugira ngo nibura Imana imubabarire umwaka umwe gusa cyangwa se igihe gito yagomba kuba atambye igitambo. Ariko ibyo nabyo nta nubwo byari byuzuye, kuko iyo umwaka washira ukaba utabonye ikindi gitambo, ibyaha byawe byahita byongera bikakwicisha na bya bindi wakoze kera. Kuko niyo mpamvu Yohana ahanura Yesu yaravuze ngo dore ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Kare byaratwikirwaga, none ubu babikuraho. Haleluya, ndashimira Kristo Yesu ko ubu bikurwaho bitagitwikirwa. Iyo ubwiye Imana ngo mbabarira, ntigarura ibyashize, ahubwo umwana w'Imana akuraho ibyaha by'abari mu isi. Bibiliya tubwiye ngo umwana n'aba batura muzaba mubatuwe by'ukuri. Yesu icyo yaje kumara ni ugukuraho ibyaha by'abari mu isi. Murabizi ko umuntu n'Imana nta hantu bahuriraga kuva umuntu akoze icyaha mu ngobyi ya Edeni. Yamukuye mu ngobyi ya Edeni, ava mu bwiza bw'Imana, ava mu cyubahiro cy'Imana, ava mu busabane bw'umuntu n'Imana, ajya kuruhira inyuma y'ingobyi ya Edeni. Ariko Imana mu rukundo rwayo, kuko itifuza ko umuntu acibwa burundu, ishakashaka uburyo kugira ngo waciwe atagendaniraho, ahubwo ishaka ukuntu yagaruka. Mu Itangiriro 3:15 Imana yahise isezeranye kohereza Yesu. Yabwiye inzoka kugira ngo mu rubyaro rw'uyu mudamu uhemukiye hazavamo uzagukumena umutwe nawe uzamukomeretsa agatsinsino. Ni Yesu bari batangiye guhanura ko azaza gukuraho ibyaha by'abari mu isi no kubatura abantu mu bubata Satani yari abashizemo. Hagati aho hapfuye benshi, hagati aho habaye ibintu byinshi bibi, ariko abahanuzi bose bagiye bamuhanura mu buryo butandukanye. Hanyuma Yesaya niwe yamuvuze neza. Yesaya 61 yaravuze ngo umwuka w'Umwami Imana ari kuri nge, kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Yantumye kuvura abafite imvune mu mutima, no kumenyesha imbohe ko zibohowe, no gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka, n'umunsi Imana yacu izahoreramo inzigo, no guhoza abarira bose. Yantumye gushiraho itegeko ab'i Siyoni barira, ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu, n'amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure, n'umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye, kugira ngo bahere ko bitwe ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka, ngo bimuheshe icubahiro. Yesaya yamuhanuye neza, avuga uwo ari we n'icyo azaza gukora. Yesu yaje kugira ngo dukire icyaha cyo kwa Adamu cyatsinze abantu bose. Bibiliya iravuga ngo Adamu wa mbere yazanye urupfu, ariko Adamu wa kabiri yazanye ubugingo buhoraho. Eva yakoze icyaha, yanduza n'umugabo, isi yose birahumanye, ariko Mariya nawe yatwise Yesu, hanyuma ubugingo buraboneka. Kristo aza gukuraho icyaha cy'abari mu isi. Nagira ngo nkwibutse ko uwaguha miliyoni y'amadolari, niba witiranya ubutunzi bw'isi ukabwitiranya no kubona ubugingo buhora no kuva mu bubata bw'icyaha, uwaguha miliyoni y'amadolari ntibyagukiza irari ry'ubusambanyi, ahubwo byaryongera. Uwaguha miliyoni y'amadolari ntibyatuma ubabarira umwanzi wawe. Uwaguha iby'isi byose bikaba ibyawe ntibyagukiza kamere yakunaniye gukira, habe na buhoro. Ubundi amafaranga ni umuterankunga w'uwo uri we. Iyo uri umwibone ukagira amafaranga, ubwo ubwibone bukuba inshuro 10. Iyo ugira ubugugu ukagira amafaranga, ubugugu bukuba kabiri. Iyo ufite umutima wo gutanga, iyo ugize amafaranga ubonye icyo utanga. Amafaranga ni umuterankunga w'uwo uri we imbere. Utatekereza ko uyabonye hari ikintu byaguhinduraho, ahubwo byakwerekana uwo uri we mwo imbere, bikakugaragaza neza uwo uri we. Mwibuke ko Yesu yavuze ko ubugingo bw'umuntu butava mu bwinshi bw'ibyo atunze. Kugira byinshi iyo biri ibyo, abakire bose baba ari abarokore, ariko ubugingo bw'umuntu ntabwo buva mu bwinshi bw'ibyo atunze. Kubitunga ni byiza, kubigira ni byiza, ariko ntaho bihurira n'ubugingo buhoraho. Bibiliya yatubwiye ngo umwana n'aba batura muzaba mubatuwe by'ukuri. Nagira ngo nkwingingire Imana muri aka kanya, Imana ikubature ku ngeso za kamere zose izo ugwana nazo, uhinduke ube umwana w'Imana, uve mu bubata. Birashoboka ko udukurikiye utarakira Yesu umwami n'umukiza. Ndakwizeza ko Yesu muri Yesu harimo imbaraga zakubatura ku busambanyi,
kubujura, kukwiba, kubesha n'ibindi byose bikurikiraho. Birashoboka ko wakijijwe ukaba ugerageza gukunda Imana ariko ufite ikintu ushaka kugiza imbata ku buryo uhora ucisangamo. Baragusengera mbese kiragutegereza, uragenda ukavuga mu ndimi, ugahanura, ukabwiriza, ugakora ibitangaza bikagenda neza ariko ugahora ukigarukamo. Ndibuka kera ndi umwana muto najyaga mfata inyoni nkayikura ahantu mu cyari cyayo, narangiza nkayishiraho urudodo rurerure nkayireka ikaguruka, narangiza nkayigarura ngakura urudodo ikagaruka. Tukirwa dukina iyo mikino kuzageza igihe inaniwe igapfa. Hari abantu Satani areka bakajya muri korale, bakajya ku ruhimbi bakabwiriza, bagakora ibitangaza, bagakora imirimo ikomeye ariko afite ahantu yabategeye, akaba afite ahantu azi yashize urudodo ahora akoraho ukagaruka ku buryo icyo kintu uhora ucisangamo. Nawe ndakwizeza ko muri Kristo Yesu harimo imbaraga zibatura umuntu akava mu bubata burundu. Bibiliya tubwiye ngo umwana n'ababatura muzaba mubatuwe by'ukuri. Birashoboka ko wigeze ukizwa ukagira ibihe byiza ariko bikagera igihe noneho ukagaruka mu bubata bwa kera. Kristo akiza ububata. Umwana n'ababatura muzaba mubatuwe by'ukuri, muzaba mubatuwe by'ukuri. Kristo akiza ububata. Bibiliya avuga ngo abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye imbaraga zibahindura kuba abana b'Imana. Nkunda kuvuga ko muri Kristo Yesu harimo imbaraga zibuza umuntu gusinda atabuza ayo kuzigura. Muri Kristo Yesu harimo imbaraga zabuza umuntu gusambana atabuza uwo basambana. Muri Kristo Yesu harimo imbaraga zatera umuntu kubabarira umwanzi we atamusabye imbabazi. Muri Kristo Yesu harimo imbaraga zatuma wihanganira abaguhemukiye ibyo baba baraguhemukiye ibyo ari byo byose. Muri Kristo Yesu harimo imbaraga zitsinda kamere y'umuntu, umuntu agahinduka kuba umwana w'Imana. Ahantu niho nagira ngo tuganire ututekereze Kristo Yesu ni iki ari haratumarira, nihe ntambwe turiho turatera yo guhinduka. Umwana n'ababatura muzaba mubatuwe by'ukuri. Iyo urebye ubuzima bw'abantu bitwa abakristo, nagira ngo tugerageze guhuza ijambo ry'Imana n'ubuzima tubaho bwa buri munsi. Iyo urebye abantu bitwa abakristo, akenshi utekereza niba Kristo ari ikintu arabamarira mu by'ukuri mu birebana no gukira ingeso za kera no kubatura. Ntabwo nshaka kuvuga ibintu byose ariko ndashaka kuvuga nibura nk'ibintu 5 bibasa abantu. Reka mpere ku kinyoma. Mu by'ukuri abantu barabesha. Abanyafrika bo ntiwamenya uburyo bateye, barabesha ku buryo n'abakristo babesha. Noneho kibaza kuki Kristo mu bushobozi afite, mu mbaraga afite zo kubatura abantu, n'ikinyoma naco kirimo. Hari abantu batazi ubukana bwo kubesha. Nyamara Bibiliya iravuga ngo nyuma hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi n'umuntu ukunda kubesha akabikora, akaba yarabigize umwuga. Tuvuka mu miryango y'abantu babesha. Umuntu akubwira ngo sinzi aho mvuye, ngo bantumye ngo ngusuhuze, kutahazi bagutumye twarakuze dufite ubucakura kubesha kumeza ukuntu. Noneho no mu nzu y'Imana bigakomeza gukurikira abantu. Umva ngo ufitiye inkuru nziza muri aka kanya. Umwana nakubatura uzaba ubatuwe by'ukuri. Hari abantu batazi imbaraga zo kubesha, ariko kubesha ni umudayimoni mubi kandi ni icyaha umuntu c'uruhererekane. Umuntu agiha umwana abyaye, niba uteye inda ubesha, umwana ubyaza gukuba 2. Reka mbaho urugero. Aburahamu yigeze gusonza ahungira mu gihugu cya Egiputa, ajyana n'umudamu we. Yarafite Sara. Bibiliya avuga ngo Sara yari umugore mwiza cyane. None aravuga ati abanyegiputa bazantwara uyu mugore kandi banyice. Bahita bahimba ikinyoma, avuga ati reka mvuge kuri mushiki wanjye bagutwara ujye gukora ibyaha ariko nyewe mbona ibiryo byo kurya be kunyica. Babyemeranywaho. Bagezeyo umwami aravuga ati uyu muntu uyu mufaniki, avuga ni mushiki wanjye. Baramutwara. Mu by'ukuri ikintu cyantangaje, ntabwo yari azi imbuto abibye. Icyaha cyose kiba ari imbuto, kiba ari imbuto ibibwe. Ntabwo yari azi icyakoze. Umuhungu we ubwo generasiyo ikurikiyeho, umuhungu we Isaka nawe yaje kubesha ko Rebeka ari mushiki we kandi abibesheraho se nawe yabibesheye muri Egiputa. Generasiyo ya 3 Yakobo yaje kubesha ko ari Esawu, yiba umugisha wa Esawu. Ibyo bimudindiza kugera ku mugambi w'Imana hafi imyaka 20 yose. Indi generasiyo ikurikiyeho, muri buko kuntu Amunoni yabeshe akavuga ati papa ndagwaye ndarembye, kandi mu mutima we atari ko bimeze, ari ukwirembesha ashaka gufata ku ngufu mushiki we Tamari. Byaje gukomeza, byafashe ibisekuru 7 byose.
hari abantu babesha bakaba bazi ngo ni ibintu bigarukiye, ariko nyuma hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi n'umuntu ukunda kubesha akabikora. Reka tubihuze n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Niba ubesha uzi ko hari n'abantu babeshera ku ruhimbi, umuntu akabesha ubuhamya butigeze bubaho, akavuga ati uko mundeba ukuntu narapfuye ndazuka, atarigeze agwara n'ibicurane. Uzi ko umuntu abesha akabeshera imbere y'amateraniro y'abera, umuntu utinyuka kubeshera hera, ubwo se iyo ari mu baturage biba bimeze bite? Ariko reka nkubwize ukuri, umwana natakubatura ngo ukire ikinyoma kiba mu buzima bwawe kizakurimbuza. Muribuka ko Bibiliya ivuga ko Satani ari we se w'ibinyoma byose. Ubwo nyine uhise wumva so, tutarebye ngo uraririmba, urahanura, urumushumba, urabwiriza, uhise wumva so wari we. Satani ni we se w'ibinyoma byose. Ikinyoma cyose uko cyakorwa cyose, se wacu ni Satani. Sinzi rero impamvu wakumvira Satani ugakorera Satani kandi witwa umukozi w'Imana. Hari n'abantu babesha bakabeshe ngo iby'Imana yakoze bitarigeze bibaho, akavuga ati kugira ngo nemeze abantu ko mfite muzabumva, ahaguruka kubwiriza akabanza kwivuga nk'iminota 30, akavuga ibintu byose yakoze, naho yabikoreye, abo yasengeye agwaye bagakira, ibitangaza yakoze, akivuga nk'iminota 30 kugira ngo yemeza abicaye imbere ye. Ariko ntekereza ko twebwe ntabwo dukeneye kuba abasitari. Uwo dukorera n'umusitari hashize imyaka 2000. Ntabwo dukeneye kumenyekana kuko dukorera yaramenyekanye. Nta nubwo dushaka kubaka amazina kuko izina dukorera ryamamaye ku isi hose. Amavi yose arapfukama, indimi zose zihamya ko Kristo ari Uwiteka. Ntabwo nzi icyo ushakira kumenyekana ku buryo bw'uko wanabesha kugira ngo ukunde ugere ku byo ushaka kugeraho. Nyabuneka ndakwinginze usaba Imana ibature ururimi rwawe, wige kuvuga amagambo make uzasubiramo. Bibiliya iravuga ngo muvuge ijambo rikwiye gukuza uryumvishe. Ijambo ryose riva mu kanwa kawe nagira ngo nkwibutse ko uzaribazwa n'umumarayika, kandi ntuzavuga ngo naracitswe. Buri jambo ryose ryakuvuye mu kanwa kawe uzaribazwa, uzarisabirwa ibisobanuro. Bimwana n'ababatura muzaba mubatuwe by'ukuri. Niba ijambo uvuga ridakwiye gukuza uryumvishe, uzaceceke, kuko urupfu n'ubuzima biba mu mbaraga z'ururimi. Iyo watura neza uzabaho neza, kandi iyo watura nabi uzabaho nabi. Umwana n'ababatura muzaba mubatuwe by'ukuri. Ngewe ndahamya ko, kandi hari abahamya benshi babyo, ko Kristo akiza umuntu ingeso akayikira burundu, ntibikiba mu buzima bwe, akayibatukwaho burundu, akayivaho, agahinduka kuba umwana w'Imana. Niba bitari ibyo, amaraso Yesu ntaco yaba amaze, Kristo ntaco yaba yarazi. Noneho abantu benshi iyo basengera kubona iby'isi, kubona ibifadika, ibyo byose ni byiza, ariko Kristo yifuza kubanza kukubatura no kugukiza ingeso za kera za kamere. Reka mvuge icya kabiri. Iyo urebye ubusambanyi buba mu bantu, ukareba ubusambanyi buba mu bantu, iyo usomye Abagalatiya 5 uhera ku murongo wa 16 na 9, haravuga ngo dore imirimo ya kamere iragaragara, ni umurimo wa mbere ni ugusambana. Mu by'ukuri mu bantu harimo ubusambanyi burenze ukuntu umuntu ashobora kubitekereza, no mu bitwa abantu b'Imana, ku buryo ubona ari ububata buri ku rwego ruri hejuru. Iyo murebye nk'indirimbo zica ku mateleviziyo amwe n'amwe, muzasanga nka 80% ari zikangurira abantu gusambana. Tukazirebana n'abana bacu, kumva ntaco bigutwaye. Nyamara ikintu cyose cyanyuze imbere y'amaso yawe, umenye ko gita kijya mu mutwe, uzarinda upfa kidasibamye. Kandi imyitwarire yacu akenshi igenwa n'ibyo twarebye n'ibyo twumvishe. Ayo mashusho yamara kukugwiramwo, byamara kuba byinshi, bikarema irari ry'ubusambanyi ritarangira. Dawidi yigeze kugira intege nke, yasibye ku rugamba, hanyuma agiye kubonabona muka Uriya ariho aroga yambaye ubusa. Bibiliya iravuga ngo amutumaho, irari riramufata, arasambana. Asambanye biramenyekana kuko yahise atwita, ahita yicisha umugabo w'uwo mudamu. Nyuma y'imyaka icyaha kiramenyekana. Hanyuma igihe Imana yavugana na Dawidi, yaramubwiye ngo ibyo wakoze ntabwo bizi, wowe wabikoze wihishe, ariko ngewe nzabikwitura ku mugaragaro. Byaje kugenda bite? Hashize iminsi uwitwa Abusalomu umuhungu wa Dawidi amwigomekaho ku buryo baramubwiye kugira ngo wemeze soko nta hantu mu gihurira, ko muhabanye rwose, ufate abagore be usambane nabo ku manywa y'ihangu. Dawidi yumvishe ko umuhungu we yatinyutse kurira uburiri bwe agakora ibyo bintu, bituma ahunga ajya mu butayu kuko yaratangiye kubona ingaruka z'ibyo yakoze. Hashize igihe
uwitwa Amunoni ahita akinda Tamari. Uzi ko byaje kurangira Salomo umuhungu wa Dawidi yahawe ubwenge n'Imana arongoye abagore 1,000 akimura Uwiteka kubera imbuto se yabibye. Hari ubwo abantu bakinisha ibyaha bakagira ngo ni ibintu bisanzwe. Abantu benshi bashingirwa batwite, abantu bakora ubukwe butera, abantu babaho ari abahungu n'abakobwa bari inshuti bagakinisha ibyaha bakumva ari ibintu bisanzwe. Habe n'abagore baca inyuma abagabo babo n'abagabo baca inyuma y'abagore babo. Beneda, ububata ni ikintu kibi, ariko nubatwa n'ubusambanyi umenye ko imbuto bibyo ishobora kuzagira ingaruka mbi. Kiretse amaraso ya Yesu nakuraho umuvumo akakubatura burundu, nico gusa conyene cyashobora kugukiza ubwo bubata bwa kamere. Iyo urebye ukuntu abantu icyacu ubusambanyi gifatwa, bimaze kugera ku ntera bitagifatwa nk'icyaha. Hari ubwo nicara nkumva ibiganiro by'abantu, haba mu mabiro y'abantu aho bakorera, haba muri taxi, haba wagira ngo nta kindi kintu kizenguruka mu mitwe y'abantu, ni ubusambanyi. Ikintu kijya habe n'ibinyamakuru byandika, biragoye ko gisohoka kitari mwako kantu. N'inkuru kugira ngo iryohe itarimo ibyo, itarimo ubusambanyi, bugira ngo biremanye biri mu muco w'abantu, biri n'ibintu n'ibyo biraho. Ikintu kinezeza abantu ni sexuality. Umwana nababatura muzaba mubatuwe by'ukuri. Ntekereza ko bizakubabaza igihe uzabona umukobwa wawe mufashe ku ngufu, nyamara we igihe wabikora wumvaga ari ibintu bisanzwe. Umwana wawe niyandarika akitwara nabi, ntekereza ko bizakubabaza mu buzima. Uzacishwa bugufi n'imbuto mbi wabibye. Nyamara n'ubiba imbuto nziza, Kristo Yesu azagufasha. Nagira ngo nkwinginge mu izina rya Yesu uhagarikira aho ugeze. Hagarikira aho ugeze, umwana nababatura muzaba mubatuwe by'ukuri. Ibi ntabwo bireba ngo urahanura uvuga mu ndimi, uri apostle, uri bishop, uri pastor, uri umuhanuzi ukomeye, uri umudiyakoni, uri umuririmbyi, ntawe bisiga. Ubusambanyi ni icyorezo kidafite uwo gisiga uwo ari we wese. Niyo ugiye mu mwuka biragutegereza, hanyuma ukazagaruka ukabisanga bigutegereje. Nyamara Kristo hari ubuhamya bw'abantu benshi yabatuye barakira burundu ku buryo bw'uko batagifite izo mbaraga zitakibatsinda. Nico umwuka wera mara. Yesu yavuze ngo uwo mwuka naza azatsinda abantu abemeza ibyaha, bigisha amateka no gukiranuka. Umwuka wera bereho kubatura abantu ntibabe bakirimbata z'ibyaha, bakava mu bubata kandi burundu. Umwana nababatura muzaba mubatuwe by'ukuri. Reka mvuge icya gatatu. Iyo urebye ubugome n'ubwicanyi bo mu mitima y'abantu, uhita ubona ko Kristo akwiye kubatura abantu. Abantu bakinisha kwica batazi imbaraga zabyo. Nagira ngo mbibutse ko amaraso ahamagara andi. Iyo wamenye amaraso, ayawe nayo ashobora kuzameneka muri ubwo buryo. Natameneka vuba, birashoboka ko bizaba ku muryango wawe. Nyamara imbuto wabivye ushobora kuzayisarura. Amaraso ni ikintu kibi. Mu busanzwe kwica ntabwo biri mu bushobozi bw'abantu. Imana ntabwo Bibiliya avuga ngo ntukice. Mu mategeko y'Imana nkuko harimo ntugasambane, harimo itegeko rivuga ngo ntukice. Ni itegeko rireba abantu bose. Kwica kirazira. Ariko iyo urebye ukuntu abantu bakinisha ubugome no kwicana, babifata nk'ibintu bisanzwe. Reka tutaravuga ukwica ugashira intumbi iriya. Satani atangira kwigisha abantu buhoro buhoro, agatangira kubatoza ku buryo babibona ari ibisanzwe, hanyuma bakazashiduka ariko bariho barica. Iyo utoza umwana wawe kureba filime z'abicana bikamwuzura, ukahora uzana agasobanuye, utekereza kuri mwo kumurema mwiki. Muzabona abana bakinisha ibikinisho by'imbunda, akaza akavuga ngo mwese ndabishe. Uyu mwana urimo kumubibamwo imbuto, ejo niturikirizaho igisasu uzamenye ko wabigizemo uruhare, kuko wamuremyemo ubugome. Iyo atahawe urukundo ngo abe yarahawe ubumuntu bwuzuye, bizagera igihe uko biri kose azagira imyitwarire imeze nk'ibyo wamuremyemo. Iyo urebye ubuzima bw'Abanyafurika, akenshi buba bwubakiye ku bikomere. Buba bwubakiye ku bikomere. Runaka ni mubi, kwa runaka bararoga ntuzageyo, runaka kantu bakazabitozwa bikazabyara ubugome bubi. Satani abiba iyo mbuto bikazamara imyaka buhoro buhoro, bikazagera igihe bikazabyara ubwicanyi. Ariko Satani yaratangiye kubibiba mu mitima y'abantu kuva kera. Hagakoreshwa imvugo zidasobanutse,
imvugo ziganisha ku bwicanyi, ziganisha ku nzangano, bikazagera igihe bikabyara urupfu. Ku ijambo rivuga ngo umwana naba batura muzaba mubatuwe by'ukuri. None se muri iki gihe iyo ubaza inda zikugwamo, utekereza ko zikugwamo n'abandi, kandi ko ari nyinshi, ibihumbi byinshi by'inda bikugwamo n'abandi. N'abantu baba mu makorare, n'abantu bahanura, n'abantu babwiriza, n'abantu basenga, n'abantu bacitwa abakristo. Ariko na n'ubu Satani yahinduye uburyo yangizamo gusa. Ariko abantu bafite uwo mutima umeze gutyo. Iyo tuvuze ubwicanyi, ubwo turahera ku nda zikugwamo, turahera n'urugomo n'ibindi bitandukanye. Ukumva ngo runaka bisha umuntu, runaka bisha undi, runaka bisha undi. Kubera iki bihari? Nuko abantu bafite ubugome mu mitima yabo. Umwana naba batura muzaba mubatuwe by'ukuri. Hari igihe ntekereza nkibaza niba twitwa abakristo ariko umudayimoni w'ubusambanyi ukaba ukibasa abantu, dayimoni wo kubesha akaba yaranze kuva mu bantu, dayimoni w'ubwicanyi akaba akiri mu bantu. Nagira ngo nkangura abashumba bariho baranyumva n'abantu bayoboye abandi. Mu by'ukuri ni iki turiho turakora niba tudashobora gufasha abantu kuva muri ubwo bubata? Niba imbaraga z'umwuka wera uzi ko ari abantu batabesha kandi badakijijwe, mu by'ukuri batabesha. Ariko abanyafurika bo ni ibintu bazwiho kubesha rwose no kwiba. Reka ngere ku mudayimoni wo kwiba. Wowe uzibesha ushire telefone nziza iruhande rwawe mu rusengero, urebe kwisangaho, kandi barimo gusengana n'abantu barize, baramije, bagize ibihe byiza. Juste ajya bita abapagani bo mu rusengero. Mu by'ukuri ukibaza ni gute umuntu yiba akiba mu rusengero, ni gute umuntu yiba akibira hera h'Imana, yahagurutse mu rugo avuga ko agiye gusenga agatana telefone itariye. Ni gute umuntu yiba akibira muri korari haririmba. Ni gute umushumba atinyuka kwiba amaturo atagenewe akayiba. Ni gute umuntu atinyuka kwiba ibintu bya mugenzi we. Ni gute umuntu yitwa umukristo akamushyira muri kampani bamwizeye akazahava yibye. Ni gute umuntu yitwa umukristo atinyuka kwiba akiba ibintu atagenewe ataribye akabyiba. Ubundi ubu ushobora kumbwira ko uri umutagatifu, ariko uwagushira ahantu hari izo ngeso nibwo twamenya niba warabatuwe cyangwa utarabatugwa. Nibwo twamenya niba ubu batawarabukiza. Umwana naba batura muzaba mubatuwe by'ukuri. Igisubizo ni ikihe? Ntabwo navuga ingeso zose zibasa abantu. Sinavuga ku mujinya. Abantu bafite umujinya muranduranzuzi akaba akunda Imana ariko afite ububata bw'umujinya bwa bundi, akavuga ati ngiye muzanyihorera uko niko nteye. Ariko mu by'ukuri uko ateye kukaba ari kubi. Abantu bagapfa kumwihanganira kabagora. Ukaba ufite imyitwarire ubona irimo kugora abandi, bagapfa kukwihanganira gusa. Ariko inkuru nziza nabazaniye, Kristo akiza ubwo bubata. Niba Kristo adashobora gukura umuntu ububata bw'umujinya ngo amukize kubesha, amukize gusambana, amukize ikinyoma, navuze bimwe na bimwe, ariko hari ibindi byinshi bibasa abantu. Niba Kristo adashobora gukora ibyo, amaraso Yesu ntaco yaba amaze. Ariko Kristo mu mbaraga ze harimo no kubatura abantu. Bibiliya yatubwiye ngo yansigiye, yavuze ngo umwuka w'Uwiteka ari kuri nge, kuko Uwiteka yansigiye ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Yantumye no kuvura abafite imvune mu mitima yabo, no kumenyesha imbohe ko zibohowe, no gukingurira abantu bari mu nzu y'imbohe. Kristo yifuza kugukura muri ubwo bubata, yifuza kugukura mu nzu y'imbohe kugira ngo uhinduke ube uw'Imana ishaka kuba we, hanyuma ukore imirimo myiza yo gukiranuka yose. Umwana naba batura muzaba mubatuwe by'ukuri. Urumva icyo ukeneye ari amafaranga ntiyakubatura. Urumva icyo ukeneye ari akazi keza nako ntikakubatura. Iyo ababiri ibyo abakire bose bari kuba ari abarokore, ariko siko bimeze. Umwana naba batura nibo muzaba muba. Yesu yapfuye ngo dukire icyaha cyo kwa Adamu, ibisigaye bizaza ari inyongera. Muhumure, ntabwo Imana izabiha abandi nawe ngo ibikwime. Ntabwo iterambere rigenewe bamwe, abakora bose bazatera imbere. Kandi Imana ifite inzira nyinshi itungamwo abantu, n'inyoni irazigaburira, n'uburabyo burambara. Yesu yavuze ntimukiganyire n'ibiryo n'imyambaro, data asangwa arabizi ko mubikenera mu buzima bwa buri munsi. Ariko icyo yifuza nuko tugira ubugingo buzima bwishimirwa n'Imana. Ngenda hamya ko iki gihugu abantu bose bitwa abarokore, abantu bose bitwa abakristo, baramutse babaye abakristo beza, igihugu cyaba nka paradizo. Ariko harimwo abitwa
abantu b'Imana ariko bakiri imbata z'ibibi, niba agakiza kadashobora guhindura umuntu, ntabwo agakiza kaba gafite ico kamaze. Ariko ico nzi nuko agakiza gahindura umuntu akabicare mwigisha, agahinduka akaba umwana w'Imana. Sinkubwiye ngo rekeraho gusenga, ahubwo senga cyane kugira ngo uve mu bubata, umwuka wera kubature. Yesu yaravuze ngo umwuka naza azatsinda abantu, abemeza ibyaha, abigisha amateka no gukiranuka. Nagira ngo dusengane n'abantu bashaka kwakira Yesu ari bwo bwa mbere, n'abantu bakiri imbata z'ibitandukanye ariko bifuza kubaturwa, Imana ibaha imbaraga zababatura. Turasengana nanone n'abantu bafite ibibazo bitandukanye ariko biringiye ko Imana ifite icyo yakora ku buzima bwabo. Data, mu izina rya Yesu, ngushimiye ku bantu bose bumvisha ijambo ryawe. Buri wese uzi ububata bwe, uzi uburyo Satani yamubase, ariko ndagushimiye ko muri aka kanya hari imbaraga zabatura abantu ku busambanyi, hari imbaraga zabatura abantu mu kinyoma, hari imbaraga zabatura abantu mu bunyedini bagahinduka kuba abana b'Imana, hari imbaraga zabatura abantu mu byaha bitandukanye bakaguhindukirira, bakamenya ko ari we Mwami n'Umukiza. Urakoze Mwami, abarakumenye bakaba bagifite ububata butandukanye, ubahindure kuba abana bawe. Abafite ibibazo bitandukanye birimo ubugwayi, birimo inzara, birimo amadeni, birimo imibabaro itandukanye, ubakize, ubabohore, ubagirire ubuntu, ubahindure, muri byose bazagushimira. Urakoze, turabizi ko mu bushobozi bwawe birimo no gukora ibitangaza, kandi ukomeze gusubiza ibyifuzo by'abana bawe. Urakoze, mu izina rya Yesu, amen. Mwari kumwe na Pasiteri Desire Habyarimana. Niba ushaka gusengerwa by'umwihariko cyangwa se kugisha inama, ushobora guhamagara kuri telefoni igendanwa 0788422984, 0788422984. Mushobora kudusanga kuri website y'ivugabutumwa, urubuga rwa internet rw'ivugabutumwa ni wa3agakiza.org, wa3agakiza.org. Nabibutsa ko iyi website ari website y'ivugabutumwa itagamije ugunguko rw'amafaranga, ahubwo igamije kuzana umuntu kuri Yesu, gufasha umuntu kuva mu bubata, gufasha umuntu kwakira Yesu Umwami n'Umukiza. Uzasanga inyigisho zitandukanye z'abigisha batandukanye kugira ngo bigufashe gukira no kubohoka no kugira ibihe byiza. Cyane ko abantu benshi batabona nuko bajya guterana hagati mu mivizi, ariko nibura ntukarara utumvisha ijambo ry'Imana.